hanyuma no muri za nama mujyamo ahantu bitinda ntavuze ni henshi ariko ashoboye kuvuga bike gusa inama muhoramo nayo icyo zikemura munsi njyewe niyo nshaka abantu bakambwira ngo ari mu nama nashaka undi bari mu nama nkaba ndetse mu gitondo nakongera ku mugoroba ngo bari mu nama iyindi ni ya yindi yakomeje mukora ryari mukora ibyo mugira mu nama mubikora ryari cyagomba gutwara icyumweru ugategereza ku kwezi gushira ntabwo utegereje ikintu mu bikoresho wagomba gukora gukoresha wagiye mu bindi gusa barangaye ejo ndetse bakubaza ati tugiye kubikora tujye mu gitondo turabikora ntabwo ari icyo mbaza mu gitondo wenda urabikora ariko icyo mbaza ukwezi gushize kose kwari wari utegereje iki rimwe na rimwe biba byabaye abatagarutse mu cabinet ntabwo ari ukwirukanwa yari ukwirukanwa nabyo birakora kwara umuntu yirukana baba bakoze amakosa bigatuma birukanwa iyo nabyita guhindurirwa imirimo abatagarutse mu kabineti ubwo bahinduriwe imirimo reka nongere mbahe mbagire inama nanone banyacyubahiro inzego nkuru z'igihugu cyacu muri hano abaminisitiri bamaze kurahira imbere yacu n'abandi bayobozi bose bari hano ari abakorera muri iyi nteko nagira ngo mvuge ko nishimye kuba twongeye kugira undi mwanya nk'uyu twakira abayobozi ku rundi rwego noneho rujyanye ni inteko y'abaminisitiri bakorera ku rugo rwego igihugu cyacu mu buryo butandukanye nagira ngo ndi bugire icyo navuga kandi najyaho inama ku bayobozi hari abasanzwe bari basanzwe muri cabinet basubiyemo n'abashya bayigiyemo ngira ngo nibutse ikintu kimwe gusa ku ntangiriro ariko hari ibindi ndi bwibutse gukorera ku rwego nk'uru ni inshingano rufite urwego rw'abaminisitiri ndetse n'izindi nzego rimwe na rimwe biba byabaye abatagarutse mu cabinet ntabwo ari ukwirukanwa yari ukwirukanwa nabyo birakora kwara umuntu yirukana baba bakoze amakosa bigatuma birukanwa iyo nabyita guhindurirwa imirimo abatagarutse mu kabineti ubwo bahinduriwe imirimo ntabwo ari ukwirukanwa
gihe cyabo nikigera iyo mirimo izagaragara ariko nagira ngo nshingiraho mbaha mbagira inama kugira ngo muri manda nshya tugiyemo cyangwa abashya bagiye muri cabinet cyangwa n'abayobozi bahandi bo mu zindi nzego iteka y'impinduka nk'iyibaye kuvuga ngo manda imwe tugiye mu yindi narabivuze ubushizeho buhoro muri inteko nanone kwakira abadepite ntabwo ari switch off switch on business as usual ntabwo ari byo nicyo uko mbyumva kuvuga ngo hari ibyo twakoze ubushize byagenze neza hari bitaragenze neza byose tubishyira hamwe ukabisuzuma ukavuga ngo noneho ubu tugiye gukora iki dute ku buryo twarushaho gukora neza nicyo bivuze biramutse atari cyo bivuze kuri mwe numva hari ikibazo nibyo wakoze neza ubushize birashaka ngo ugaruke wongereho ukora neza kurusha bitarakozwe neza no kubikosora tugakomeza inama ishingiyeho rero nabagira ni iyihe no kwisuzuma wowe ubwawe udategereje ibyo uzumva mu mbuga mpuzaruhame cyangwa ahandi iyo bakuvuga bakunenga cyangwa iyo bakuvuga bagushima ni byiza kubyumva ariko ni na byiza kubisuzumira mu kwisuzuma wowe ubwawe utagumye guturuka ahandi uruza kukubwira ngo ariko turabona umeze utya cyangwa turabona umeze utya ibyo bizaza bizaba cyangwa abantu bazakuvuga gusuka bisoma mu nyandiko bakuvuga uko bakavuga umuntu bakavuga na kabineti yose cyangwa urundi rwego rurimo abayobozi jya ugira wa mwanya wowe ubwawe wibwize ukuri ukisuzuma kandi wakwisuzuma uri wenyine nta bidaturutse hanze ukibeshya ubwo hari ikibazo kikurimo nyine ushoboye kwicara ukibeshya ubwo ngo hari ikibazo kikurimo ukwiye gusuzuma nacyo ndetse mbisubiyemo kenshi reka n'ubu mbisubiremo turasenga igitondo wenda tubyutse cyangwa nimugoroba tugiye kuruhuka tugiye kuryama mu masengesho cyangwa se niba utanasenga wenda mwabyibuka ariko utabyibutse wakwibuka n'ikindi icyambere iyo mana usenga
ndetse kenshi murayigondoza uko muyisaba ibyo yabahaye mufite ahubwo mudakoresha ibyo nabyita kugondoza muragondoza muraruhanya umuntu yaba yaraguhaye ibyo ukeneye ibyo ukoresha ibyangombwa ugasubira inyuma ukajya kongera kubisaba gute cyangwa niba ari ugushima we washimira ibyo wabonye ibyo ufite buri munsi utabikoresha ubushimira iby'iki ubushimira iby'iki cyo bitwibutsa rero no kwisuzuma no gukoresha ibiri muri twe dufite kugira ngo wuzuze izi nshingano mumaze kurahirira kandi ni inshingano zo gukorera u Rwanda abaturarwanda abanyarwanda ndetse nawe urimo usibye ko navuga ko udakwiye kwiheraho iyo ukorera abandi abanyarwanda nubwo urimo ntabwo ari we wiheraho ariko nta nubwo ukwiye kwiyibagirwa kwiyibagirwa mvuga ni ugukora gusa mvuga ngo urakorera abandi utabonamo ko ibyo bakorera nawe ubifitemo inyungu ntabwo ari ukuvuga ngo ibyo yajya gukoresha ibyo yajya guheraho ukorera abo ushinzwe ngo urabanza ukabigira ibyawe ntabwo ari byo mvuga rero kuri ziriya mbuga navugaga mujye muzikurikirana mu bisome mwumve ibyo abantu babavuga cyangwa batuvuga twese baratuvuga bamwe mu bavuga icyo bafasha nuko icy'ubuzima bwabo babufitiye icyo gukoresha ubwo buzima bahisemo kera ntabwo cyahindurwa n'ibyo abantu bakuvuga ahubwo wakoresha ibyo bakuvuga noneho ukisuzuma ukareba koko niba ukiri muri ya nzira y'ibyo uhagarariye mu buzima bwawe ushaka kugeraho cyangwa se ushaka kugezaho abandi aribo muri izi nzego muba muyoboye naho usomye ibintu bakuvuga ndetse bakagutuka ugakangarana ukabebera akazi kakunaniye buriya akazi kakunaniye hangana n'ibyo ikirimo kitari cyo ugikosore wihereyeho cyangwa se ikiri cyo bakuvuga iyo wibwira ntiwibeshye umenye icyo ari cyo ukagikosora ikitari cyo niba bakubeshyera gishyira iruhande ukomeze inzira yawe y'inshingano ufite ubihe umwanya ariko ntibigutesha umwanya rero ibihe bishize byo twakoranye imirimo itandukanye hari byinshi byiza byagezweho nta gushidikanya ariko ibyo ibintu
ukora ibintu byiza niba igihugu kigera ku bintu byiza niba abayobozi bakorera igihugu bagera ku bintu byiza ntabwo ari igihe cyo kwirara ntabwo ari igihe cyo gutwarwa n'ibyishimo guheraho ndetse habe haba ikibazo cy'uko ibyo abantu bashimaga bishobora gusubira inyuma kuko ntabwo ari ukibihanze amaso ntabwo ari ukibikurikirana we wishimye urangije ugera mu bindi ntabona ukubaka ndetse tukibaza ngo nubwo twageze kuri byinshi ariko ntitunashobora kuba twarageze kuri byinshi kurushaho njye mbibwira abo dukorana muri cabinet muri rusange igihugu kikaba cyageze kuri byinshi umuvuduko w'ubukungu ukaba ndetse uri mu ya mbere utari no mu karere ahubwo ku isi umwira 8% 9% ni byiza birashimishije koko ariko se abantu basuzuma ubundi icyo tugejeje ku 8% abandi batabona cyo ku 9% abandi batabona niki iyo maze kukimenya ntabwo ugarukiraho uravuga ngo ariko ahubwo sinagera no ku 10 kuki ntahagera ko nageze kuri ibi bidasanzwe abantu bavuga ko nasuzumye uko nakoze ibyangejeje aha kuki wahera ku 8 cyangwa 9 ntushaka 10 kuki utashaka 10 niko u Rwanda rukwiriye kuba rukora ntakwirara hari ibintu bibananira cyangwa bitunanira nishyiremo bitari ngombwa ari ibintu byoroshye kandi ari ibintu tuzi bifite akamaro icya mbere muri iyi mirimo dukorera igihugu twese ntabwo igihugu cyatera imbere gishingiye ku muntu umwe gusa ntibibaho umwe wakoze neza cyane witanze kuri buri byose ntibihagije umwe ubumwe ntaho yatugeza cyangwa ntaho yatugeza hashimishije kuko ntawe ukora wenyine ntawe ubaho wenyine ariko inzego zigomba gukorana ariko iyo mvuze inzego ndavuga abantu abantu bagomba gukorana inzego zigomba gukorana niko igihugu inzego zacyo zuzuzanya zigateza igihugu imbere ntabwo wabica iruhande na busa ariko icyo kintu gihora kigaruka ukabaza kanaka byagenze gute ati nagize ngo ugize ngo ikinyarwanda nagize ngo bivuze iki noneho byagera mu mikorere wagize ngo iki kugira ngo ni iki wakoze ikintu cyangwa ntiwagikoze period nibyo kugira ngo ni iki nkuvuga ngo nagize ngo undi yabikoze kuki wagize ngo undi yabikoze kuki atari we wabikoze cyangwa kuki atari we wamwibukije tutamubajije kuki mutuzuzanyije kubera iki ibindi ugasanga ibyangombwa byose birahari ariko
bikabura ubikoresha kugira ngo bigere ku ntego twavuze dushaka kugeraho. Cyagomba gutwara icyumweru ugategereza ku kwezi gushira. Ntabwo utegereje ikintu mu bikoresho wagomba gukora gukoresha. Wagiye mu bindi gusa warangaye. Ejo ndetse bakubaza ati tugiye kubikora, tugiye mu gitondo turabikora. Ntabwo ari cyo mbaza. Mu gitondo wenda urabikora. Ariko icyo mbaza, ukwezi gushize kose kwari wari utegereje iki? Kandi ibyo ugiye gukoresha nta gishya cyashakwaga, nta gishya cyabonetse, wari ubifite. Ujya gutegereza ukwezi ugomba kubikora mu cyumweru kubera iki? Kandi gisabwa mvuga, ntabwo nakumva ko abantu ntabwo twakora ibitangaza, ntabwo turi ibitangaza, ntabwo twakora ibidashoboka. Ibyo mvuga, ibyo dusaba ni ibishoboka. Ntabwo mbaza umuntu uwo ari wese gukora ibidashoboka. Ibidashoboka ntibishoboka, cyangwa ibidashobotse ubu ubishakira uburyo ukabikoresha, ukabikora ejo cyangwa ejo bundi. Ugashakisha uburyo budahari igihe wabonye, ugakora ibyo wagomba gukora. Ibi mvuga, na rimwe mvuga ibintu bidashoboka. Nakumva ko abayobozi bazakora ibitangaza, ntabwo ari byo. Nta gukora ibitangaza dukoresha ibishoboka ku bantu. Ariko iryo funga ry'ibintu ntihagire ikintu kibi. Nta mpamvu ibintu bigahagarara. Ni iki? Niba ikibazo cya politiki y'ibikorwa ari policies ziba zihari inyinshi, umurongo ukurikizwa ubuhari. Ariko niba utanahari, niba muri uwo murongo hari ikibuzemo, nacyo tugomba kugishyiraho. Ariko iyo hari umurongo, kuki tutawukurikiza ngo dukore ibyo tugomba gukora? Duhera mu biki? Tuburira mu biki? Reka mbivugire aha ngaha, ubundi nawe kubihererana muri kabineti nkaba rimwe mbwira gusa, ndabivuga hari n'inteko, hari n'abahagarariye ibihugu byabo hano, hari na ngo babyumve. Kuko muri bo hari abatubwira batari tubatezeho ibi, kandi twabahaye ibyangombwa, ariko ntabwo tubona. Ariko twirirwa turira amikoro, igihugu kikaduha amafaranga cyangwa izindi nzego duhuriyeho z'amahanga tukaduha amikoro, ukazajya kumva nyuma y'amezi atandatu, nyuma y'umwaka, umuntu arakubwira ati ariko twabahaye ibi, kandi mwatubwira gukora ibyo mushaka, byaheze he? Ko nta kibona tuvamo, ndetse twashaka kubongera n'andi mikoro. Urumva ukuntu ibyo ni u Rwanda koko rwakora rutyo? Koko rwakora dutyo? Turashaka amikoro, turayabonye, dufite umurongo, dufite gukenera ibyo tugomba gukora, ariko ntibikorwe, n'ayo mafaranga ntakoreshwa. Ariko ejo tukazarira ngo twabuze amikoro. Bose murumva mukoreye. Ariko kubareba hano mwice ko muri abantu, muri bakuru bihagije, muri bato mufite, ntabwo
bipfira he nihe tuzaba vuze twakuri iki tuba twari mu ihe kanisa kujya kubahanaguraho kandi ba bandi bakuri bitangaza ba icyo nacyo nagishyira mu byaha kugira ngo baguhane guriho ibyaha must do something about it ntabwo twahera ahangaha ntibishoboka ubundi mbivuze muri rusange byasa nk'ibitumvikana ariko ubu ndavuga ibintu ufite ibyangombwa byose ufite amakipe mukorana nayo akwiye kuba anazi n'ibyo akwiye kubakora ariko hagira ibikorwa ibimvuga ntabwo ari impuha nibyo twirirwamo ibyo twirirwamo ariko hari n'ubundi buryo rero nahoze mvuga abahindurirwa imirimo abirukanwa abagaruka mu mirimo runaka ariko burya hari n'ikindi mwaba intwari muri mwe abagore n'abagabo hakagera rimwe uvuga ati bagiye kugushyira ku murimo kandi utarabizi uyu murimo simushaka cyangwa si mushoboye ni mundeke yewe nigire mu bindi uburi intwari cyangwa se wabigiyemo wabyemeye waje warahiye nk'uko nibigera hagati ukabona ntubishaka baragukoresha ibyo udashaka gukora cyangwa ibyo utumva cyangwa warabyumvaga ariko ugeze aho uhindura mu mutwe wawe urahinduka urabona utari kubibabiza ibintu njye sinkibishaka gukorera igihugu cyangwa gukora nabwo mu kinyarwanda ibyo babita kuba umugabo ariko njye mu kinyarwanda gishya cyangwa aho tugeze n'abagore bakwiye kuba bavugwamo niyo mpamvu uvuga waba umugore waba umugabo utaba intwari ukaza ngo uvuge uti ukaba umugabo ntabwo nshaka guhindura imiterere y'abantu ariko ndakoresha ikinyarwanda kuba umugabo ni uguhagarara ku ijambo ni uguhagarara ku myemerere wavuze uti ntabwo mbishoboye sinkibishaka cyangwa ndarushye cyangwa nayo nti none icyo gihe ariko wajya mu kintu kigakwama kigahagarara ugakomeza kubera iki mugomba rero kugira ubushake bwo gukora bwo kugera ku bintu bivuba tukaba twakwihutisha ibishoboka bishoboka n'ibidashoboka ntibivange ngo byose bihagarareho kugira igikorwa ntabwo ari byo kuhutisha ibintu utabyangije kandi birashoboka niko bikwiye kuba bigenda cyangwa se umuntu akaba yajya iruhande ndetse bimuturutseho we abantu baguhaye icyizere niba utumva utagikeneye cyangwa udashoboye ibijyana nacyo urabivuga muri ibyo byose rero ariko umuntu munamenye no kwireberera kwireberera ni ukuvuga mu buzima mukwiye kugira ubuzima bwiza nabwo mubwibeshyaho se ubuzima bwiza kurya neza eh
gukora exercises kunywa rest kwifata neza biri bikaba wowe bikaba umuryango wawe bikaba iyo bigenze neza rwose n'igihugu nuko kimera bikigendekera neza nibi byo guhara tubwo ariko kukitagezuke kuki byagenze gutya ko nabyo byagabanuka kuko dushobora kuba dusunika ikitagenda kubera kandi mukabihisha mubivuge ariko kubanza kugororoka bihera mu mutwe abanza ukabitekereza kakujya mu mutwe ko bifite akamaro hanyuma no muri za nama mujyamo mwahantu bitinda ntavuze ni henshi ariko ashoboye kuvuga bike gusa inama muhoramo nayo icyo zikemura munsi niyo nshaka abantu bakambwira ngo ari mu nama nashaka undi bari mu nama nkaba ndetse mu gitondo nakongera ku mugoroba ngo bari mu nama iyindi ni ya yindi yakomeje mukora ryari mukora ibyo mugira mu nama mubikora ryari reka nongere mbagire inama nanone niba wumva ko inama ari ngombwa banza ubitekereze niba ari ngombwa niba usanze ari ngombwa wishyire mu mutwe ko ibintu ubikurikiranye utya kandi iyo nama iri butware niba ari iminota 30 ubigene uti ntabwo iri burenze ari wowe ubibwira cyangwa uti ntirenze isaha kandi ntwayemo n'iki ndashakamo iki abaje mu nama bose ndabavanamo ibitekerezo byabo cyangwa iki biduhe gufata umwanzuro birangire naho inama mukora mugahera mu gitondo ubwo ibya mbere bishirira muri porotokoro birabanza niba yatangiraga saa tatu uwagombaga kuyobora saa tatu agatelefoni abantu bose ariko bahageze bati kanaka ntaraza kanaka ntaraza ugategereza kandi uwo utaraza nawe yari ari mu yindi nk'iyo nayo ikora ityo hanyuma bose bahagera rero hakabanza kubaho ibindi bintu asanseri yabatwaraga bakabanza bakayifunga ntihagire umuntu unyuramo kubera ko itegereje bosi ntaraza noneho n'aba bandi bakererewe bakabura uko bazamuka bakabanza bagategereza bosi bafunze senseri ntabwo itwara bosi itwara abantu bose ikeneye bayijyamo ntabwo yifunga ngo itegereze umuntu umwe ntabwo ariya bosi senseri niyo kwihutisha abantu hanyuma bahagera mu nama hakabanza indi mihango abantu bose bagahaguruka bakabanza sinzi ibikurikiraho ariko iyo mico itashire ivahe turukahe ahantu hose ugasanga handitse VVIP VVIP ni iki habayeho none muzashakira izina ry'abihutisha ibintu aba ari bo twandika naho
abihutisha ibintu tubashyire tubagire asenseri yabo asenseri yabo batwara cyangwa aho banyura aho bajya kugira ngo naho ibindi bindi ne ibintu ababikorera za briefcase ababikorera za handbags ya bintu navugaga byo kwita ku mibiri yanyu byabafasha yanagushoboza kwikorera briefcase yawe cyangwa handbag yawe abantu bakwikorera ibyawe no kugira ba advisors ba assistants ariko mudakoresha kundi kuye kuba ufite assistant kuye kuba ufite advisor ukugira inama muganira ariko ntuzamushyirireho kubera ko ari convenient for many reasons kumushyiriraho ko akunganira mu kazi mu bitekerezo no mu bikorwa reka ibindi mbibagenere turi hamwe twenyine tu kambagirira akabanga ubindi tuzabijyamo twiherereye ariko ibyangombwa nashaka kuvuga ngira ngo niba muri abumva mwabyumvise kandi hari byinshi dushobora kugeraho ibintu bimwe byoroshye tubikoze uko biteye ntitubikomeze ntitubiremereze natwe ubwacu turimo mbifurije imirimo myiza rero mwese ariko nifuriza n'igihugu cyacu aya mahirwe ahera kuri ibyo muzakigezaho murakoze